Ndabaramukije mwese mugira amahoro y'Imana. Uko wakoresha indimu mu kwirinda umubyibuho ukabije ndetse no kwirinda indwara bigerekeranyije nkanjye Jeanne bibabwira. Niba ari ubwa mbere ugeze hano rero tubigeze kure, yandikishe kugira ngo ujye ubona izindi video dukora zerekeye ubuzima, turwana ku buzima bwacu. Uko wakoresha indimu rero kugira ngo unanuke ute ibiro, ugabanye umubyibuho ukabije, iyo soko y'indwara kenshi na kenshi. Wajya ukoresha rero ikirahure cy'amazi ashyushye mu gitondo ubyutse ku munsi wa mbere, uwo munsi ukawufata ukiha gutunganya umubiri wawe ukoresheje indimu. Ni ukuvuga amazi ashyushye ukavangamo n'indimu, ukirinda kugira icyo wafata cyose mu minota 15 ugifata indimu. Mu mafunguro minjiramo indimu yawe. Ongera kandi ugiye kuryama ufata ikirahure cyawe n'indimu mbere yo kuryama. Ibi bizagufasha gukura isuka. Ibyo bikorwa amasaha 2 mbere yo kuryama. Ubundi buryo wafatamo indimu bikagufasha mu kunanuka, mu kugabanya ibiro, ni ukuyifata mu cyayi, ukata utuziga 2 tw'indimu, igice cy'indimu ukakatira mu mazi ashyushye. Amazi ashyushye ukayanywa mbere yo kurya iminota 15 noneho na bya bishishwa ukabirya, bizagufasha kumva uhaze no kutongera gushaka kurya nyuma yo kurya, kuko ibyo bintu nanjye bijya bimbaho, nkamaze kurya nkashaka kurya. Indimu rero izagufasha muri ubwo buryo. Nubwo rero indimu ari nziza, ishobora kugufasha mu bibazo byo kugabanya ibiro no mu bibazo by'uruhu, yitondere cyane cyane mu gihe ubabara mu gifu, mu gihe wumvishije kugizeho ingaruka izo arizo zose, yaba mu gifu yaba mu gihugu, mu muhogo, ujya wumva mu mubiri wawe. Niba wumva rero kubabaza mu gifu imeze nabi, ushobora kuba ufite amaeriseri, ufite ibisebe mu gifu. Ibyo ngibyo rero jya kwa muganga ubanze wivuze, ube wabona gufata indimu, biravurwa bigakira. Ikindi kandi niba wayikoresheje ku ruhu, irinde kujya ku izuba kuko bishobora kukwangiriza uruhu. Niba wayikoresheje rero yikoreshe nijoro ugiye kuryama, mu gitondo byuka ukarabe, nugera ku izuba ube nta ndimu ikikubarizwa ku ruhu, bishobora kukwangiriza uruhu. Ikindi kandi wanyweye indimu bikumaramo isukari n'amazi n'umunyu ndetse uba mu mubiri. Ni byiza rero kunywa amazi ahagije kugira ngo utaza kugira ikibazo cyo kubura amazi mu mubiri, nabyo bigira ingaruka mu mubiri. Indimu rero murabyumva ibyiza byayo n'ibibi byayo twamaze kubivugana. Hanyuma rero ubwo rero ni ahanyu kumva uko yakoreshwa. Byari ibyo ngibyo kuri uyu munsi wa none. Hanyuma rero mushishikarize n'abandi, dukomeze turwane ku buzima kuko birakenewe kuruta na mbere. Ndabashimiye gutega amatwi, ndabashimiye kubana nanjye, biranezeza cyane. Mugira amahoro, murakarama.